Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikira mwese mukurikira Host TV show ibiganiro byacu bya buri munsi nuje kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyanone nta mutumirwa turi buze kuza kuba turi kumwe uyu munsi ahubwo tugiye kuganira kuri tumwe mutuntu nabasomeye ndadusomye nanjye mbona tunkozeho ndavuga ngo reka ibi bintu tubisangirira ndavuga ni ibi bintu nitubisangira icyo nzi cyo nguko byamfashije njyewe nawe bishobora kugufasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ntatinze rero ni ibiki tugiye kuganiraho Nari ndimo nsoma ibintu by'attracting abagabo ku bagore baba ariko apana ku attract bishobora no kumwattractinga ku wundi mugore bitewe nuko wowe nyira wowe mugore we utabikoze cyangwa se utabizi abenshi rero twibanda ku bindi bintu byinshi bitandukanye nibyo abagabo bacu babatekereza yuko ari byo bi donc ibyo twebwe nk'abagore abagore n'abagabo dutekereza mu buryo butandukanye ibyo rero twebwe dutekereza kenshi uko ibyo bishobora kubakurura kubattractinga nyine nk'uko ndi kuvuga usanga twebwe ibyo dutekereza bitandukanye cyane nibyo batekereza rero ibyo ngiye ngiye kubabwira kakanya nibyo nasomye avuga ko ari byo bishobora kuba bikurura abagabo ku bagore babo mu gihe umugore we yashyashyanye arimo arikorera ibindi bintu arimo aratekereza yuko wenda kwisiga tiro neza n'ibyo ari buze kuza kwattractinga umugabo we kuza kwimakia neza n'ibyo buze kuza kwattractinga umugabo we ariko ushobora gusanga gutungurwa uri buze kuza kumva yandi mabanga yandi ashobora kuba agiye attractinga abagabo bacu kandi tutari dusanzwe tubizi hanyuma ubwo nimara kubikubwira nahuze kuza kwisuzuma urebe niba muri ibyo bintu byose ngiye kukubwira ngiye kubwira 13 nusanga rero muri ibyo bintu byose nta na kimwe ufite ubwo utangire nyine wikoreho utangire ukore kuri wowe kugira ngo urebe yuko nawe ushobora kubasha kwattractinga umugabo wawe udasanga umugabo wawe ashaka kubakururwa n'abandi bantu bo ku ruhande kandi ibyo bintu bamukururisha nawe ubwo wari ubifite muri wowe ahubwo ari kutarubizi wenda wakoraga ibitandukanye nibyo we akeneye kukubonaho twagiye icya mbere rero ibanga rya mbere no kubaho ubuzima bwawe kubaho ubuzima bwawe bimuha biguhereza umwanya wo kubaho nyine nkawe kubaho ubuzima wishimiye ubuzima bwawe nyine wumva ko kwakagombye kubaho apana kubaho ubereyeho umuntu runaka apana kubaho usa nkaho ari we ubereyeho bakururwa cyane cyane nuko wowe uhitamo kubaho ubuzima bwawe icyo bivuze hano ni iki nukubaho nyine ubuzima bwawe bwose ukabasha kubaho nyine ubuzima donc ntubeho ubuzima bwawe bw'igice ubeho ubuzima bwawe bwose umwereke ubuzima bwa donc ubeho ubuzima bwawe nkuko umva kwifuza kububaho sibyo kwa kundi watekerezaga ngo nifuzaga kubaho gutya aba ari byo nyine nubundi ko kukomeza uharanire haranira kubaho ubuzima bwawe kandi unabigereho icyo gihe icyo biguha biguhereza umwanya wo kuba uri nimba wiriwe nyine uri mu byawe urimo gukora gahunda zawe urimo gukora akazi kawe urimo gukora ibindi bintu biguteza imbere ibindi bintu bigufasha ibindi bintu bigushimisha icyo biza kuza kugufasha ahangaha nuko niyatashye ubona stories zo kumubwira ubona inkuru zo kumubwira nyine zitandukanye n'izo wamubwiye ejo ubona ibintu byinshi cyane byo kumuganiriza igihe nyine akugeza iruhande kandi ikindi kintu cyo kiza cyo kubaho ubuzima bwawe bituma nyine ubasha kumenya ibigushimisha ukabikora hura n'inshuti zawe ugahura n'inshuti zawe gusangira n'inshuti zawe ikindi kandi bigatuma nyine ubasha kwita ku kazi kawe ugakora akazi urumva nyine uri kubaho ubuzima bwawe ntabwo urimo kubaho muri ibyo bintu mu by'ukuri urumva nimba wagiye guhura n'inshuti zawe ni wowe nyine ugiye kuhura n'inshuti zawe ntabwo urimo kubikora kubera we uri kubikora nkawe nimba urimo gukora akazi kawe uri kubikora nyine kugira ngo ubeho ntabwo uri kubikora kubera umugabo niko ntekereza kandi kimwe mu bintu bikurura abagabo benshi ku bagore babo ni ukubona nyine umugore wawe ari successful ni ukubona umugore wawe yageze ku butsinzi ni ukubona umugore wawe nyine afite ikindi kintu nyine akora n'abandi bantu bazi n'abandi bantu babona urabibona nyine icyo kintu abagabo benshi ngo bakururwa no kuba no kubona umugore nyine uri successful cyangwa se uri na independent donc wageze ku butsinzi kandi wigenga nyine mu bintu ubaho ubuzima bwe sibyo iryo ngiryo rero ni rimwe mu mabanga ya mbere nasomye ashobora kuba akurura abagabo ku bagore babo hanyuma kandi tukiri kuri iyo ngingo mu by'ukuri abagabo benshi bifuza kubaho ubuzima nyine bafasha abagore babo babasupporting babafasha mu bintu bitandukanye ariko nubwo bifuza ko kugufasha nubwo bifuza kuba iruhande rwawe nyine agufasha agukorera bimwe mu byo udashoboye kwikorera cyangwa se agufasha mu bintu byinshi bitandukanye burya
anakunda yuko nawe ubwawe wabaho ubuzima bwawe. Nibyo umugabo wawe arifuza kugufasha, arifuza ko wagera kure mu abigizemo uruhare, arifuza ko nyine hari ibintu byinshi cyane yagufasha muri wowe, ariko nanone nubwo ibyo byose abishaka kubigufasha akeneye yuko nawe ubaho, akeneye yuko nawe ubaho ubuzima bwawe. Donc ubuzima bwawe atari wowe bwose budependingaho, sibyo? Icyo ngicyo rero ni kimwe mu bintu bikurura abagabo bacu. Icya kabiri rero ni ukumuha umwanya we. Mana nyagasani, iki ngiki cyo kiranakomeye cyane, kumuha umwanya we. Kumuha umwanya we nk'umugabo ukamureka. Iki kintu ndabyumva yuko iyo ukunda umuntu wifuza yuko mwakagombye kuba muri kumwe, mwakagombye guhora na se, mwakagombye kugira ibintu byinshi cyane nyine muba muri akuri iruhande, utari wenyine, utihebye, utagize gute. Donc ukeneye kubona umuntu wawe iruhande rwawe, ariko nubwo ukeneye kubona umuntu wawe iruhande rwawe, ni umuntu wundi nawe, ni umuntu ufite inshuti, ufite abavandimwe, ufite ibindi bintu bimushimisha bitakagombye bitari necessaire makuba ari kukuguma iruhande. Rero kimwe mu bintu rwose cyatractinga abagabo ku bagore babo ni umugore uhereza umwanya umugabo we, akamuha umwanya we. Iki kintu nikijya kijya kugutsinda, ujye wibaza uvuga uti ariko harya ngewe simfite inshuti, simfite abavandimwe, senge sinta na rimwe njya numva nifuza kuganira nabo cyangwa kuba ndi kumwe nabo turi twenyine tutari kumwe ntari kumwe n'uwo twashakanye. Ibi byo ndibaza yuko twese turuze gusanga ari yego. Wowe igihe cyose urikumwe n'inshuti zawe wumva wifuza kuba n'umugabo wicaye iruhande rwawe, nimba rero atari byo, nimba nawe hari igihe ukeneye ukumva ukeneye kuba uri kumwe n'inshuti zawe kandi atari ngombwa yuko ugomba kuba uhari, yuko agomba kuba ahari, umenye yuko no ku mugabo wawe ari kimwe, nawe yifuza kuba yagira umwanya we n'inshuti ze n'abavandimwe be bakicara bakaganira, bakaganira kuri gahunda zabo. Muhereze umwanya, muha umwanya rwose, ureke kumwikubira wenyine kubera yuko mbere yuko mumenyana yari afite abavandimwe, yari afite inshuti, yari afite umuryango, yari afite. Abo bose rero kene nabo kubabonera umwanya. Ahubwo nimba utaruzi ikindi kintu gishobora gutuma nyine aba attracted kuri umwattracting umukurura, nuko urabona nk'uko akunda ashobora kuba yarabaye bizi, yagize akazi kenshi, afite ibintu byinshi cyane byamuhugije bishobora no gutuma ahubwo yibagirwa nuko no guhura n'izo nshuti ze, akabura n'uwo mwanya nyine wo kugira ngo abonane nazo n'abavandimwe be. Umugore uzi ubwenge aramwibutsa, umugore uzi ubwenge aramwibutsa akamubwira ati wabaye bizi cyane, wagize ibintu byinshi cyane muri iyi minsi, reka ahubwo none ushaka umwanya ujye kubonana n'inshuti zawe. Uzi ko mudaherukana, uzi ko udaheruka guhura na kanaka, uzi ko udaheruka kugana n'abavandimwe bawe, uzi ko ntaheruka kubabona mwagiye gusangira. Urabyumva ibyo bintu bya attracting umugabo ku mugore we, akavuga ati ah kumbe umugore wanjye nyine narantekerezaho, natekereza kuri ibintu nk'ibyo ngibyo, aba yumva akeneye no kumpa umwanya wanjye. Ntabwo bifata nk'aho wifuza ko akuva iruhande, ahubwo bifata nyine nk'aho uri kumuhwitura, uri kumwibutsa yuko koko burya ako kazi afite, ibyo bintu bimuhugije muri iyi minsi, yego ni ngombwa ko agomba guhuga kugira ngo mubeho, agomba gushakisha ubuzima n'iki, ariko nanone akeneye n'umwanya wo kuruhuka ubwonko, wo kugana n'abavandimwe, uri kumwe n'inshuti zawe urishima cyane, uri kumwe n'abavandimwe bawe urishima cyane, nawe uzajya uhita ubyishyiraho, urebye uri kumwe n'abo bantu ukuntu biba bimeze, hanyuma nubona n'umugabo wawe yabuze n'uwo mwanya ubimwibutse. Iryo naryo ni irindi banga mu biri bimwe mu bintu bya attracting abagabo ku bagore babo. Icyo cyari cya kabiri. Ibanga rero rya gatatu ni ukuba mwiza mu kintu runaka, mu kintu ushoboye. Hari ukuntu ubona wenda tuvuge uri nk'umugore uzi kise gukurikira, uzi kuririmba n'urugero, noneho ukabura bizi neza ku cyo kintu kizi, kandi n'abandi bantu bagukikije bakubwira ku cyo kintu kizi, ntukagire ngo burya kiriya kintu umugabo wawe ntabwo akibona, nawe babibona. Nubwo atanabikubwira, nubwo atakubwira ngo mbona uri mwiza muri iki kintu, ubwo kuba mwiza ntuwumve ko ari ubwiza bw'isura ndimo ndavuga, oya uri umuhanga muri iki kintu, ushoboye iki kintu, voila, numva ariyo terme nakagombye gukoresha. Biba rero gerageza kuba mwiza mu kintu runaka, reba ikintu uzi neza yuko ushoboye, ugerageze kubamo mwiza cyane muri cyo ku buryo nyine nawe abasha ku buryo naba yicaye no mu bandi bantu bamubwira ati ariko ushaka umugore wawe wenda azi gukora iki n'iki n'iki, wenda iyo tuje iwanyu turya ibiryo biryoshye, wenda iyo tuje iwanyu muratwakira neza, wenda iyo urumva. Icyo ni kimwe mu bintu ushobora kumwattractinga kuri wowe, kubera yuko deja bibwirwa n'abandi bantu, nawe ubwe arabyibonera, nawe ubwawe ukora uko ushoboye kose kuri icyo kintu, abibona yuko uri good at, uri mwiza muri icyo kintu, sibyo? Rero ni uguharanira kuba mwiza mu kintu
mu kintu runaka nimba no mu kazi ukagerageza kumwiza mu kintu runaka kandi nawe ukabasha kugira ukiga no kuba no kugerageza gukunda nawe nibyo akunda rimwe na rimwe kugira ngo umwereke yuko nyine ufite ufite inyongo mu bintu akunda nubwo utabikunda harimo abagore benshi cyane nkangaho batanga urugero rw'uko nko mu barabo abantu benshi babihurije amwe bandika zino article bari abagore barimo kuvuga yuko abenshi muri bo ntago bakunda football ntago bakunda kureba imipira ariko abagabo babo bakunda umupira ugasanga rero aho kugira ngo umureke yicare muri salon wenyine wenda we ntiyagiye no kubirebera mu kabari yaje icara muri salon kugira ngo atagenda kugira ngo atagusiga mu nzu uri wenyine akaza kurebera mu nzu ushaka kumwicara iruhande nawe ugafana nushaka kufa nibyo utumva nushaka kufa nibyo utareba nushaka kugira gute ibyo umva uje uvuga yuko ari Arsenal iri gukina kandi wenda ari Manchester you know ubivanga uko ubishaka ari kumwicara iruhande umwereke yuko byibuze umukigikiye muri cyo kintu arimo arakora nushaka bize kuza kurangira utazi nabatsinze ibyo nta kibazo ariko nyine nawe ukamwereka yuko byibuze uri muri cyo kintu ubwo ngo nabakunda kureba football arushaka kuba akunda kureba filme arushaka kuba akunda kujya mu marushanwa y'amagare mu marushanwa y'amasiganwa y'amamodoka n'ibindi bitandukanye uko rero wereka umukunzi wawe cyangwa umugabo wawe yuko nyine ufite inyungu mu bintu akunda niko nyine nawe akwereka inyungu mu byawe kandi ibyo nabyo biri mu bintu bimwe attracting ubwo rero icyo nacyo mukimenye yuko nyine nacyo ari rimwe mu mabanga akurura abagabo ku bagore babo ibanga rya kane ririmo yakurura abagabo ku bagore muri rusange no kugira noneho ya affection donc ya affection umuha rwa ya care umuha kwa kumwitaho umuha iyo muri mu bwihisho no kubyerekana niyo muri hanze ngo ubushakashatsi bwakozwe 97% by'abagabo babajijwe byerekanye yuko abagabo 97% icyo kintu baba bakifuze baba gikeneye yuko utari buze kuza kumukunda gusa ariko mugeze mu cyumba utari buze kuza kumwereka yuko umwitayeho utari buze kuza kumwereka ni muri buze kuza kumuhobera ni buze kuza kumusoma ni muri buze kuza kugira kumukoraho ni buze donc ibyo abenshi usanga babikora nyine akabikorera mu bwihisho ariko mwagera hanze ewana ntanifuze yuko yanakubona muri kumwe ku buryo muri buze kuza gusanga ari hari aha kurya n'undi ari hari aha kurya ugasanga uri kwereka abandi bantu yuko ari bo usa nkaho bari bo bashamadukiye mu gihe umugabo wawe wenda yicaye hariya nta n'umuntu bari kumwe urumva kandi none mwaza kuza kugera mu rugo aho nta muntu bari cyangwa mwakwinjira mu modoka nimba muyifite aho nta muntu n'umwe uri buze kuza kuba babona ugasanga nibwo none utangiye kumwereka affection nibwo utangiye gushaka kumukoraho nibwo utangiye gushaka kumusoma nibwo utangiye gushaka kumu you know sinkubwiye ngo uje mu muhanda wenda uri gusomagura umugabo wawe umuteragura umuteruru kubishaka udakora ibintu biri bizarre ariko nanone wigera hanze ngo umere nkaho wamwitakanye umere nkaho uwo muntu mutari kumwe mudafitanye na gahunda rero 97% numva ko byerekanye yuko kwereka affection uwo mwashakanye kwereka affection y'umugabo wawe hanze mu ruhame biri mu bintu bibakurura mu byukuri kandi urumva ntabwo ashaka kubikubwira wenda hariho ushaka kugutinyuka akabikubwira ahubwo yati ngiye wenda iyo turi mu bantu nshimishwa no kushaka kuba wamfata mu kiganza urabyumva ariko abenshi ashaka no kutabikubwira ahubwo ndi ajya abona abandi bari kubikorera bagenzi babo kumva yifuje kuba yakagombye kuba ari muri iyo couple atwere iki ngiye umugore wanjye adashobora gutinyuka wenda kunkoraho turi mu bantu kuki adashobora kunkura akantu mu maso turi mu bantu kuki adashobora kuntunganyiriza umwenda wenda turi mu bantu you know donc two to affection twose umwerekana iyo muri mu bwihisho bwanyu iyo muri ahantu nta wundi muntu babona 97% wumve ko ushaka kuba nuwawe yaba arimo ubwo utangira ubisuzumurebe nubikora ukabona bivuyemo uzamenye yuko nabyo kiri muri bimwe nyine ubwo umugabo wawe yifuzaga wenda ariko akaba yarakibuze kubera kutigeza ukimuha icyo rero nacyo ni kimwe mu bintu ushaka ku attracting abagabo ubwo mbese icyo uzabasha gukora byari ukumukoraho byari ukumusoma byari kumwereka affection yindi utekereza yuko wenda ushaka ujya umwereka iyo muri mwenyine ukabona biramushimishije nimba ubona yuko ushaka kubikora mu ruhame ntibigutere isoni nanone ntibi nawe ntibimutere isoni uzabikore hanyuma uzareba ukuntu bizagenda kandi bizagenda neza abagabo benshi rero attracting bakururwa no kuba rimwe na rimwe n'abagore nabo hari igihe batera intambwe nyine mu kubasaba ikintu runaka mu kuba
nimba ari ikintu wifuza nyine ukabasha kukivuga mu buryo we abagabo benshi babari direct bo bahita babivuga kenshi nimba ashaka kugusoma aragusoma atitaye ku muntu uri muramureba muri ako kanya cyangwa nimba ashaka kugufata mu kiganza arabikora rero nawe hari igihe abakeneye nyine yuko ari wowe uri buze kuza gutangiza icyo gikorwa rero icyo nacyo ni kimwe mu bintu bya attractinga abagabo icya gatanu cyo kirasekeje ariko nanone ni ngombwa ni kimwe mu bintu bikurura abagabo no kwiga guseka ha ugaseka wa buri wenyine noneho urumva iyo ufite inkuru nyinshi cyane zitusha gutuma uri buze guseka bituma uri buze kuza kumubwira nimba atashye ageze mu rugo wenda watiriwe mu rugo ari we wahiriwe cyangwa se wahageze imbere ye ukazana nyine iyo neza muri wowe yo kwakirana mugenzi wawe inseko ukamusekera ukamubwira ibintu biri fan ukamubwira ibintu biri urumva ibintu biri aho ngo byubusazwa mwereka ikindi gice cyawe wenda tarazi gitandukanye n'icyo yarasanzwe azi cyo kuba uri umuntu nyine nawe ushaka kumusetsa urumva iyo ukoze ibyo bintu uri gushaka kwisetsa wowe ubwawe uri no kushaka kumusetsa nawe ubwe noneho biri buze kuza kurangira mwembi musetsi kuko wenda uri gukora ibintu atarasanzwe azi atarasanzwe abone n'ikindi gice cyawe kindi cy'ubusazi kuko ushobora gusanga muri wowe ugifite ubundi buri muntu wese ngo karangacara gafite kubusazi kandi kaba kabari muri we nyine ko kuba hari uruhurundi uburi uhisha udashaka kugaragaza rero bimwe mu bintu bya attracting abagabo icyo nacyo kirimo kumwerekanye n'icyo gice cyawe atarasanzwe azi donc ukajya uhora umutungura ubundi hari umumama twigeze kuganira n'umama mukuru umaze igihe kinini cyane mu rugo arimo kumbwira kuri iki kintu cyo kuba donc umugabo wawe ntabwo akwiriye kukumenyera nyine mu buryo bumwe wagombye kumutungura rimwe na rimwe nyine akabona n'ikindi gice cyawe atarasanzwe azi nimba ari cyo ngicyo cy'ubusazi nimba atarasanzwe azi kuzi kubyina ukaba wamutungura ukabikora nimba atarasanzwe azi kuzi kuririmba ukaba wamutungura ukabikora urumva nimba utarunabizi niyo utanabizi ubikora mu buryo busekeje ubwo buryo busekeje rero nawe bituma aseka niba tuvuge wenda ukuvuga uti uyu munsi ariko reka nze kuza kumukorera agashya arebe ko nshobora no kumenya kuririmba tuvuga indirimbo ya RPC none waranakuraniye no gufata lyrics zayo uri kubiririmba uko byumva ariko icyo ushaka wowe uzi neza icyo ukeneye icyo ushaka ntabwo ari uko ntago ari uko uri buze kuza kuba kuza kumwemeza ngo ngiye ngo nzi kuririmba burya kugira ngo aze kuza kwemera icyo ushaka nuko muri buseke icyo ushaka nuko muri bwishimye rero ushaka kuririmba gutyo kwa ko bisekeje uri kuririmba nabi bikamusetsa bikagusetsa bikarangira mwembi musetsa kandi objective yawe urabuza kuza kuwigezeho kuko icyo warukeneye mu byukuri byo byari kugira ngo mwembi museke rero ubuze kuza kureba ubuze kwiza kwisuzuma ureba agace kawe k'ubusazi utajya werekana hanyuma uzatangira ukerekane ukereka mugenzi wawe ariko muri mu bihe byiza mutaza kuza kubikora ku bantu ibingi ubundi bikora ku makuple y'abantu bumvikana bakundana bada ya bakundana kubera ko hari igihe ushobora kubikorera umuntu utagufitanye ibibazo bikomeye cyane ntibikore ibingi ibindi kubivuga ku bantu mu by'ukuri bigifite igaruriro ibanga rero rya gatandatu no kwigirira icyizere no kubasha kubaka ubukungu no kubasha kubaka ubukungu bwawe sinzi ukuntu nabisobanura neza donc kwigirira icyizere hanyuma kandi ukabasha ubwo ahangaha kubasha kubaka n'ubundi ubwo bukungu bwawe biri buze kuza kujyana na bya bindi twavuze bwa mbere byo kuba nyine n'ubundi ugomba kuba kugira ubuzima bwawe kuba mwiza mu kintu runaka no kuba nyine ushobora kubasha guseka wowe ubwa bitagombye yuko hari uwundi mu rugombera kugusetsa ibi ngibi rero kugira confidence nabyo biri mu bintu bya attracting abagabo kubera yuko nyine iyo wifitiye icyizere ubasha nyine kuvuga nibyo uvuga donc uburyo wifata uburyo witwara uburyo imyitwarire yawe yose iba n'ubundi iri buze kuza kumwattractinga abibona ariko nimba nta cyizere wifitiye ikintu cyose bari buvuge kiri buze kukurakaza nimba nta cyizere wifitiye buri muntu wese bari buze kuza kuvugana uraza kuza kubona abamutwaye nimba nta cyizere wifitiye buri mukobwa cyangwa umugore uri buze kumuhamagara cyangwa uri buze kumwandikira urumva yuko kabaye biracitse birarangiye aramutwaye baragiye urumva ko nuko wako nta cyizere wifitiye mu by'ukuri muri wowe gerageza rero utangire wigirira icyizere muri wowe ibyo nabyo ni kimwe mu bintu bya attracting abagabo kandi iyo wifitiye icyizere nyine biramukurura ahubwo bigatuma nawe ari we uhora nyina wari tayari ahora ariho ugufitiye ubwoba kugira ngo ari wowe uhora umufitiye ubwoba kubera iki
Voilà, icyo rero nacyo ni kimwe mu bintu bya attracting abagabo kuba gore babo. Ibanga rya karindwi muri byanjye turimo kugenda tuganiraho nyine bishobora ku attracting abagabo bacu ni ukumwereka nyine uruhande rwawe rwiza, uruhande rwawe rwiza. Ntabwo mu byukuri ikintu kiri buze kuza kwa kumushimisha cyangwa se kumukurura kuri wowe ntabwo ari kuri buze kwambaye amabiju meza, ntabwo ari kwambaye imyenda myiza itabaho, ntabwo ari kubera yuko wisize makeup zitabaho, ntabwo ari uko ufite donc ibindi bintu ibintu bikugize hano wowe winyuma ari byo biri buze kuza kumwattracting. Oya, ahubwo yattractingwa nyine n'urwo ruhande rwawe rwiza rundi rurimo imbere, wowe wowe w'indani, wowe w'indani ugomba kwiyita ukikora umva ukisuzuma imbere. Nihi biki n'ibiki mpu mubiri wanjye, n'ibiki mpu bwenge bwa, n'ibiki mpa ngewe w'imbere. Ibyo ngibyo nibyo bibasha, nibyo bibasha kumukurura kubera yuko imyenda n'ibiki abantu bose barabuse, abantu bambara neza si benshi, abantu bimakiya neza si benshi, abantu ba urumva ibyo bingibyo n'ubundi abibona ahantu henshi cyane. Ariko nanone wowe w'indani, wowe ni ugomba kwikoraho, wowe uri mwiza imbere, uruhande rwawe rwiza rw'imbere ukarukoraho, ubasha no kuba rigutanga. Ni ukuvuga ibyo byiza nyine biri imbere muri wowe, impamvu bimukurura nuko ari nabyo umusubiza. Kuko kuba wambaye neza ntabwo uri buze kuzana, kuba umuntu yambaye neza ntabwo bivuga ko ari buze gutanga ineza mu rugo. Oya, neza mu rugo ahubwo ndi buze kuza kwitanga kubera yuko nanjye ngifite umutima wanjye, kubera ko nanjye ubwanjye imbere hanjye harakoze, hameze neza, hari ibintu biratunganye biri ku murongo. Rero bimwe mu bintu bya attracting abagabo ni uko wowe ukora nyine kumwereka urwo ruhande rwawe rwiza, ugucyo bigusaba kumwereka urwo ruhande rwiza ni uko ugomba kubanza kwikoraho d'abord, ukabanza nyine urwo ruhande rwawe ukarutunganya. Ibyo ngibyo rwose uzasanga bizatuma utanga wowe mwiza w'imbere, bitume nyine utanga ineza, utanga amahoro, utanga urukundo, utanga guseka byanditwahereho tuvuga, utanga amahoro nyine mu rugo rwawe. Ubu uri umuntu yifuza yuko ari buze kuza gutaka hasanga. Ibanga rya munani rero naryo rijya gusa aya mabanga yose agiye amera nk'aho yenda kubera kimwe, ariko kandi babigenda byuzuzanya. Iringiri rya munani rijya kumera nk'irindi twavuze, ngira ngo ni nk'irya gatandatu ahari. Ibanga rya munani naryo rirongera kugaruka kuri cya kintu cyo kuvuga ngo niyo mwamumaranye imyaka runaka, ntago bivuze yuko kuba mumaranye imyaka 30 akuzi nyine wese kuburyo udashobora kumutungura ngo ugire ikindi kintu ukora. Donc wikwemera yuko kimwe mu bintu biba attracting ni ukudahora nyine mu buzima bumwe, ni ukudahora uri umuntu, ni ukudahora nyine ahangaha tuze kuza kubyumva neza. Ntabwo nshaka ko uri buze kuza kumva yuko ari kudahora uri umuntu umwe wenda mu kugira ngo uze kuza guhindura imico yawe yagukunze kubera imico yawe ufite, kubera yuko uri umwana mwiza, kubera ko wubaha, kubera ko uri umuntu ugira ikinyabupfura, kubera ko uri umuntu ugira ingeso nziza. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo ndi kuvuga ugomba guhindura. Oya, ndi gushaka guhindura muri bya bindi twa tuntu tuvuga ngo n'uturungo tw'urukundo. Ndonke ntuhore mu bintu bimwe, urumva uhora umutugura. Par exemple wenda reka mbizane wenda nk'ibijyanye nko mu byo mu gikoni, tuvuge kwenda arasanzwe kumenyereye mu myaka 30 mumaranye mwitekera ibiryo bimwe, urumva ushobora kubona kino kiganiro gato tuvuga tari ko reka noneho nange wa mugandi mwereke urundi ruhame. Donc mpindure mubera undi muntu mushyashya, nkuko duhindura ibiryo voilà, nkuko duhindura ibyo kurya, nkuko duhindura imyambaro, nkuko duhindura intebe, nkuko duhindura ibiki, nkuko duhindura mbese nkuko duhindura ibindi bintu byose duhindura. No mu buzima rero bwacu bwo mu rugo nabwo babisaba ariko turi buze kuza kwiga guhindura ibyo bintu, ugire bimwe mu bintu bihindura nyine mu bintu warusanzwe ukora. Doho ntahora kubona mu buryo bumwe, ntuhinduke mu ngeso mbi ahubwo uhinduke nyine wagura bya bindi byiza wari ufite ubihindure. Nari ngiye kuguhereza urugero rw'ibintu byo mu gikoni, tuvuge niba wari usanzwe umuhereza nk'imbuto wenda wo niwo ujya utegura imbuto cyangwa se n'abajya zigutegurira, ariko noneho mu gihe waziteguye wenda uzitegura mu buryo bumwe, sibyo? Wenda urazifata ukazikata ukazishyira mu kaboro cyangwa ku isahane then ukamuhereza. Uyu munsi none ushobora kuzifata ukazikatira muri tuvuge nimba ari watermelon ufite ugakuramo kira cy'imbere, hanyuma izo zindi zose ukazikata ukazitereka ukazishyiramo muri cyo muri cyo ngicyo muri hara muri yo watermelon wakuyemo nyine ziriya watermelon ziraturya, none ugasigarana kira kintu kimeze nk'akaboro, urabibona? Hanyuma none imbuto ukaba ariho zitanga, ubwo urumva ntuhinduye urahinduye. Rero nk'uko duhindura n'ibindi bintu byose no muri ubu buzima bwacu bwo mu rukundo, nabo babisaba ko turi buze kuza guhindura ibintu nk'ibyo ngibyo, kuko nabyo wumvise ko ari kimwe mu bintu bya attracting abagabo. Donc kuba yewe ubwo aho ngaho mvuze mu hantu hamwe, ariko nyine
ni mu bintu byinshi cyane biriya byose uzi neza aho uzi neza aho ze kushobora guhindura ibintu runaka ubihindura neza apana kubihindura mu buryo bubi buri buze kuza kugushyira mu kanga hoya uhindure ibintu uzi neza yuko nyine ubona birambiranye cyangwa se ibintu nawe ubona yuko ari hutine yanyu utagirangira uzi kubaho mu buzima ariko azi nayo kwana n'umuntu imyaka 30 cyangwa 40 ariko ubuzima bwanyu utajya buhinduka mu gitondo murabyuka mukanywa icyayi nimba mukibona hanyuma mukajya mu kazi nimugoroba mugataha mukaryama icyumweru kimwe kigashira umwaka umwe ukarangira imyaka 3 imyaka 5 nta kantu na kamwe muhindura mu buzima bwanyu nese ubwo urumva ibyo bintu bitakubowa rero abagabo batractingwa cyangwa se bakururwa n'abagore bazi donc bajya bazi ukuntu kumwe na kumwe rimwe na rimwe wajya bihinduranya niko navuga bihinduranya pana mu myenda pana muri mabuja pana mu biki mu byo oya mu rutwo tuntu twose namwe murimo murabyumva voilà donc ugahindura ibintu bimwe na bimwe ntuhore mu bintu bimwe ntuhore muri mu bintu bimenyerewe mu bintu mumenyere gora mubona umunsi ku munsi iri banga rya 9 ni ukwiyubaha wowe ubwawe mugabo wawe ajya kugukunda ajya kuguhitamo mu bantu bose yaguhisemo mwa muri competition reka bari kuvuga nubwenda nta competition wari urimo ariko kamwe kugira ngo aguhitemo ntabwo ari we muntu wenyine waruhari kimwe nawe nkuko nawe atari wowe wenyine waruhari ariko rero kwimusi uri kuvuga ku bagabo niyo mpamvu ari byo ari urwo rugero nari ntanze yaguhisemo juste kwa ko wiyuba wigera mu rugo rero ngo ureke kwiyuba wongera utakaza agaciro kawe agaciro ako gaciro katumye agukunda wigera mu rugo ngo wemere ko gatakara aranire komeze wiyubahe komeze ushyiremo imbaraga uko wiyubaha niko biri buze kuza kuguha imbaraga zo kubasha kumwubaha nawe iyo wiyubashye nundi abona hahera kuba none se n'ubutiyubashye azakubaha gute azakubaha juste kuba ko nawe wiyubashye rero icyo kintu cyatumye mu byukuri yikomitinga kugukunda aricyo cyubahiro ariko aricyo cyubahiro yakubonagaho wigitakaza wikwemera ko gitakara wikwemera ko ari n'umuntu ushobora gutuma icyo cyubahiro cyawe gitakara iyo wiyubashye bibasha gutuma iyo wiyubashye biramukurura bikakomeza bimukururira kuri wowe nyine akabona yuko uwo yakunze wa mbere ari we n'ubundi bakiri kumwe batamutuburiye hari abantu bagera mu rugo rero bakibagirwa yuko babakunze juste kubera ko yari yagukunze kubera ko yakubashye sibyo nuko yaragufitiye icyubahiro yaragufitiye nyine iyo respect rero iyo ntabwo ugomba kuyitakaza wikome wiyifata nkaho ari ikintu nyine kiraho ngaho reka nyine bimukururi reka kumeza kururwe nawe wa kera kugeza n'uyu munsi irindi banga rero cyangwa se ikindi kintu nyine gishobora ku attracting umugabo wawe cyangwa se cyakwa attracting nyine abagabo cyangwa attracting abagabo ubushakashatsi bwerekanye ko ari byo bikurura abagabo ku bagore ni ukwerekana ubugwaneza urumva kumwereka ubugwaneza ukiga kuvuga ijambo murakoze mu gihe hari ikintu runaka yagukoreye ukiga kumubwira ngo murakoze irindi banga rero nakubwira cyangwa se ikindi kintu nakubwira ushakashatsi bwerekanye yuko kirimo bimwe mu bikurura abagabo ni ukwerekana ubugwaneza ni ukwiga kuvuga murakoze mu gihe hari ikintu runaka yagukoreye niyo yaba ari ijambo yakubwiye ryiza ukamushimira niyo yaba ari ikintu agukoreye niyo kaba ari akantu gato umuntu ushaka kumubwira uti mpereza ikirahure cy'amazi akakiguhereza cyangwa se akanabyibwiriza akakubwira atakira amazi yo kunywa cyangwa se donc ukabona twa tuntu duto dutoya umuntu yagukoreye ni byiza rero kwibuka kugushimira sinzi niba hari umugore mu byukuri utazi gushimira ubwo we byaba ari ibibazo nimba ari n'umugabo utazi gushimira nabyo nakaga ariko noneho uyu munsi turi kuvuga ku bagore ibyo twebwe tugomba kubona cyangwa se ibyo tugomba kumenya yuko ari byo abagabo bacu baba bakeneye kuri twebwe kurusha ibyo rimwe na rimwe twibwira ko ari byo badukeneyeho cyangwa bimwe mu byo twibwira yuko ari byo bishobora kubakurura kuri twebwe kandi mu byukuri turimo kwirengagiza ibyo bo ibikora ku marangamutima yabo rero iyo umubwiye umurakoze ku kintu runaka yagukoreye nyine nawe hari bizamura ibindi byiyumviro ayandi marangamutima ye bizamura nyine undi munezero muri we no kongera kumva yuko nyine ibyo akora atabikorera ubusa cyangwa se atabikorera umuntu udashima ni ukwiga rero kuvuga iyo merci cyangwa thank you cyangwa murakoze nacyo ni kimwe mu bintu mwumva yuko bidufasha kuba bikurura abagabo bacu birashoboka yuko
warusanzwe ndutaje umushimira mu kintu runaka gukora ukaje wumva ko ari inshingano ze nibyo wende bya gukure bya ari inshingano ze ariko nanone nubwo ari inshingano ze ntago bivuze yuko kumushimira se we bigutwaye iki kuba umuntu aguhereje ikintu runaka ntumushimira bigutwaye iki njye iyo umuntu atanashimiye nange ubwange birambabaza kandi wende ari ikintu namukoreye yagombaga kumbwira murakoze kubera ko nange mbizi neza ko nyivuga inshuro zitabarika ku muntu bitewe n'ikintu nkoreye rero mba numva nyine na ndabizi neza nyine icyo bisobanuye kubwirwa murakoze rero naje gusanga njye umugabo wanjye niyo ntayimubwira arayivugira tuvuge wenda mpereje nk'ikintu nibagiye guhita amubwira ku kanya ngo merci tambwira ngo merci rero ubwo nikinyereka yuko nimba wanjye bikunda akunda ko mushimira mutuntu duto dutoya atari ngombwa yuko bigomba kuba ari byinshi nawe ushobora gusanga ari kimwe mu bintu umugabo wakeneye kuri bo ari iryo jambo ryo nyina akaba yararibuze bigatuma nyine harimo nibintu bimwe na bimwe areka kugukorera kwera yuko azi neza yuko abikorera umuntu utagushima nyamuneka murumva ko ibintu bimwe n'imwe bintu bihakurura atari ibintu bikomeye cyane mu gihe twebwe dushaka gusanga twahihibikanye turi gushakisha ibindi bintu bikaze kandi bo ibintu bibakurura atari ibintu bikomeye twigerero kukavuga ku kajambo nako murumva yuko gafasha anga rero ni kwita ku buzima bwawe urabyumva kwita ku buzima bwawe iga kurya neza urumva iga gusinzira neza wige kuryama usinzire usinzira amasaha akwiriye wige gukora sport wige kwiyitaho ku mubiri wawe ubushakashatsi bugaragaza yuko rwose umuntu ukora ibi bintu byose wiyitaho urya neza usinzira neza ukora sport uretse no kuba bitumanye donc bifasha ubuzima bwawe kugira ngo ubashe kugira ubuzima nyabuzima biri no mu bimwe mu bintu bitumanye ne abagabo baba bikurura abagabo kubagore umugore wiyitaho wikunda donc uyitaho wikunda urya neza wa ukora sport donc bo turi kuvuga kwiyitaho aha ngaha rwose muraza kuza kumbara ntanu bihuriye n'imyenda n'ibikindi nibyo tugomba kwambara neza tugomba gusa neza tugomba kugira gute na gute na gute ariko mu byukuri mu bintu bikurura cyane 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 ntabwo imyenda irimo n'ukuri ntabwo imyenda nibyo kukubona usa neza ni sawa umuhesheje ishema ugize gute ariko kumenyesha ko imyenda atari yo yawe atari we muntu w'indani imyenda nyine ni ibintu twambika hano inyuma kugira ngo abantu bose baze kuza kutubona bavuge kanaka yambara neza bigenda gute na gutya na gutya na gutya ariko bitandukanye nawe w'imbere niyo mpamvu rero nyine uyu w'imbere ari byiza kumwitaho uyu hoze w'imbere uyu Claudine cyangwa Denand uri kudukurikira muri akanya w'imbere niyo mpamvu ari ngombwa ari ugomba kwita kurusha uwundi muntu kubera yuko nyine yukoze exercice yukoze izo sport ni wowe zigirira umumaro wewe imbere urabyumva binagufasha no kubasha gukora n'izindi gahunda zose ufite ubuzima buzima bituma ugira niyo confidence irazamuka bituma nyine ubasha kuba umugore w'igitangaza ufite wowe ufite icyizere ufite umutima mwiza ufite ubuzima bwiza ibyo bintu byose iyo bifite bibasha ku attracting abagabo icyo kintu rwose nimba mutari mukizi ni amabanga abahanga mu bijyanye n'urukundo badukusanyirije nayasomye nabisomye nimugoroba ndavuga ariko uziko bino bintu ari byo uziko bishoboka uziko kuko bishoboka yuko bino bintu umuntu aramutse abyitayeho ushobora gusanga ari byo byakurura abagabo bacu kurusha ibyo twebwe dutekereza urumva yuko bishobora kuba bitandukanye n'ibyo batekerezaga bishobora kuba bitandukanye n'ibyo nanjye natekerezaga nkajya numva yuko wenda kugira ngo mukuru abone ko ndi umuntu watari ari uko ndibuze kuza kuba nakoze ibi n'ibyo bitangaza ni umva nimazemo imbaraga zose ni kandi wenda ibintu mu by'ukuri yari akeneye kuri njyewe ari n'ibintu bitari bigoye mwabyumvise ko ari ibintu bitagoye n'ibintu ahubwo ugiye kureba ushobora gusanga ari ibintu bidufitiye inyungu twebwe kurushabo urabyumva uko wowe uba mwiza muri wowe ukuba mwiza muri wowe kuba mwiza ukomeza kwiyemerera kuba mwiza muri wowe wowe w'indani apana wowe w'inyuma niko bituma nyine bikurura umugabo wawe nawe kugusanga bikurura umugabo wawe nawe kubona ubwiza bwawe urabibona ntabwo akururwa n'ubwiza bwawe kubera ko wimakiye cyane kubera ko wagize ibindi bintu byinshi bishyiraho ahubwo azakururwa n'ubwiza bwawe bw'indani ubwo ngubwo nyine twakomeje kugenda tuvuga muri tuno tuntu na basomeye nabakusanyirije ni aha ngaha mbisoreje reka nizere yuko buri wese ari buze kuza gukuramo icye buri wese ari buze kuza kureba aho yari afite imbaraga nkeya buri wese ari buze kuza kureba aho yashyiraga imbaraga nyinshi kandi zitahakenewe buri wese ari buze kuza kureba naho akwiriye gushyira imbaraga nyinshi kubera ko ariho zikenewe uraza kuza gusanga kandi ibi bintu nubikurikiza n'ubushakashatsi urabivuga yuko 97% uzasanga
ari buri mu nzira nziza n'umugabo bazabikubwira uzabubibwira ngayo ngoko mukomeze kugira ibihe byiza rero nizere yuko harimo icyo mwakuyemo mu byo twari turimo tuganira Imana ikomeze ibarinde bye.